Reka ngusuzo nshuti muvandimwe udema kudukurikirana kuri Vero yawe TV amahoro Imana n'abane namwe. Iyi ni channel yanyu rero igenda ibazanira amakuru y'ibyagiye bivugwa hirya no hino mu gihugu. Dore ko iri channel yanyu ibazanira amakuru yizewe, amakuru ari ku gihe. Rero uyu munsi twaba tubazaniye amakuru meza, na amakuru yashimisha umunyarwanda wese, na amakuru agarura icyizere cy'abakristo ko dushobora kongera kujya gusenga. Iyi rero akaba ari channel yawe igenda ikuzanira ayo makuru meza cyane. Ikigo gishinzwe imiyoborere myiza cya RGB cyongeye gusohora irindi tangazo rishyashya rivuga ku nsengero. Nagusaba kugira ngo nimba ari ubwa mbere tubanye kuri channel yacu ukore subscribe, share na comment kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bihoraho, kandi twagusaba kugira ngo ibiganiro byacu wongere ubisangize inshuti zawe. Rero nkuko mwabyumvishe, ikigo gishinzwe imiyoborere myiza RGB cyongeye gusohora itangazo, akaba ariyo mpamvu tuje ngo natwe iryo tangazo tube twaribasomera turiganireho, kandi ni itangazo ryiza. Nagusaba kugira ngo rero ntuze kuvana urushinge kuri uyu murongo wacu wa YouTube, ahubwo ukurikirane akantu ku kandi kuko ni ibintu by'ingenzi. Rero ikigo gishinzwe imiyoborere myiza RGB tudatinze ku bufatanye n'izindi nzego za leta cyongeye gusohora itangazo rivuga ko iki kigo kiri mu gikorwa cyo kugenzura amabwiriza n'iyubahiriza amategeko mu nsengero zose zari zarafunzwe. Nk'uko mubizi, mu gihugu cy'u Rwanda insengero zirenga 1000 zari zarafunzwe kubera ko zitezujuje ibisabwa, kandi koko hari insengero zimwe na zimwe zafunzwe, namwe mugiye muzi, yaba mu makaritsiye mutuyemo, mu ntara, mu migi igiye itandukanye. Nawe ukavati koko izi nsengero byari bikwiriye ko zifungwa, kuko nkuko Perezida wa Repubulika yavuze ngo akajagari, nawe ukabona ko yaba hutuye akajagari k'insengero kari kabaye akajagari. Ikigo rero gishinzwe imiyoborere myiza RGB cyongeye gutangaza ko nyuma y'iryo fungwa ry'insengero zirenga 1000 cyongeye gushyiramo izindi mbaraga zo kuba cyaza kigafungura insengero, dore ko 70% zigiye kuba zafungurwa nkuko RGB yabitangaje. Rero nkuko mwumvishe, igiye kugenzura amabwiriza n'iyubahiriza amategeko. Ubwo ikintu RGB igiye kongera kugaruka kugenzura muri za nsengero zacu ni ukumenya ko ese amabwiriza twe twasabye izi nsengero cyangwa amabwiriza twatangaje barayumvishe, barayakurikiza, n'amategeko agomba kugenga za nsengero. Nkuko mubizi mu mabwiriza harimo kuba urusengero rufite umuyobozi ubifitiye impamyabumenyi, nkuko mubizi yarize teolojiya. Ikindi, insengero zigomba kuba zubatswe ahantu hemewe, zifite bya bikoresho bishobora kurinda abakristo basengeramo ibyago, yaba icyago cy'inkuba nkuko mubizi rwubatse rukomeye ku buryo n'imvura yagwa nta kibazo cyabaho. Ariko mbere wasangaga hari insengero zimwe na zimwe zubatswe, ugasanga urusengero rwubatswe ahantu mu gishanga ku buryo imvura iguye ari nyinshi ishobora kwangiza ubuzima bw'abasengeramo, cyangwa ku gasozi mu biti ku buryo inkuba ishobora gukubita. Hari n'insengero zimwe na zimwe nkuko RGB yagiye bitangaza, ugasanga ziri ahantu mu mashyamba ku buryo harimo n'inyamaswa zishobora kwangiza bantu. Rero ikigo gishinzwe imiyoborere myiza RGB cyatangaje ko kigiye kuza kugaruka kwigenzurira, kikava se insengero nimba wenda barasize urusengero rwanyu rudafite amapave, nimba mwarayashoje, urusengero rusa neza, RGB izabafungura urusengero, kuko yatangaje ko 70% izo nsengero zose igiye kuba yazifungura, kandi ititaye rwose uko ibihe bimeze. Ikindi RGB igiye kuza kugenzura ni
ibyangombwa by'ubuzima gatozi. Ese itorero cyangwa urwo rusengero rufite ubuzima gatozi? Nk'uko muri kubyumva, RGB iri mu igenzura. Nk'uko mwabyumvishe, ejo bundi bafunze urusengero rwo muri Dressing Room. Nk'uko mubizi, urwo rusengero ubu rwarafunzwe kubera ko RGB yaragenzuye, ibonye imikorere y'urwo rusengero cyangwa y'iryo torero, isanga hari ibibura kugira ngo amabwiriza RGB yasohoye cyangwa amategeko byubahirizwe. Mbese ubwo rusengero ntago rwerubyujuje. RGB rero yatanze ihumure ivuga ko igiye kuza kugenzura kandi ikagenzurana ubushishozi ifatanyije n'izindi nzego za leta. Nk'uko mwabyumvishe rero, kwa Yezu Nyirimpuhwe mu Ruhango naho hamaze gufungwa kubera ubucucike bw'abantu benshi basengeragayo. Mwabyumvishe ko hari bamwe kubera umubyigano wabaga uriyo, ugasanga bamwe bavuyeyo bajya kwa muganga, ariko RGB yongeye igenzuye ibona yuko hadakwiriye naho kuba hasengerwa. Ubu naho harafunzwe, kandi murabizi ko cyari igikorwa cyabaga ingaruka kwezi. Urumva buri kwezi habagayo amasengesho. Ubwo rero RGB aho naho yabaye ihahagaritseho. Rero nkuko mubyumvishe, RGB ikintu iri kudusaba ni ukubahiriza amategeko, ubundi ikaza igafungura insengero, kandi ititaye yo izaza ireba insengero zujuje ibisabwa. Rero nagusaba kugira ngo nimba uri umukristo wumvisha iri tangazo, urisangize abayobozi cyangwa urisangize abakristo, mukoreshe imbaraga kuko RGB igiye kuza kongera kugenzura. Ese aba bantu koko hari icyo bakoze? Ariko nibasanga ntacyo mwakoze, ubwo nyine azaba ari ntacyo. Ubwo ntabwo bazabafungurira mu mvugo z'ikigengo nta nyinya. Ubwo rero ariko nabasaba kugira ngo mukoreshe imbaraga zanyu, kandi mu gihe batari babafungurira mukurikize amabwiriza leta isaba abantu, kugira ngo hatazagira abafatwa bafunzwe. Kubera ko RGB nanone nkuko mubizi imaze iminsi iri kwihanangiriza iniyama abantu basengera mu mago, mu buvumo, mu mashyamba, mu misozi, mu mazi, aho se harabujijwe. Ahubwo weho umenye yuko itorero rya mbere cyangwa urusengero rwa mbere ari mu mutima wawe, kandi nukora ibyiza uzemerwa, kandi Uwiteka akubereye maso. Aho wasengera hose urumva uba uri kumwe n'Uwiteka. Waba uri mu rugo ugomba kujya usenga, ahubwo ntiwigomeke kuri leta. Nk'uko mwagiye mubyumva, hari bamwe na bamwe bagenda bafatirwa mu nzu z'abaturage cyangwa mu masaro bari gusengeramo, abandi mu mashyamba. Ubu rero RGB yasohoye itegeko cyangwa itangazo rivuga ko igihe yafashe abantu bari gusengera mu nzu y'umuntu runaka, bazaza babaca $2,000,000, none na nyir'inzu agahanwa ndetse n'igifungo kibyeretse. Ubwo rero nabasaba kugira ngo mwigengesere, dutegereze ko baza bagafungura insengero, tukajya gusenga no gushima Imana. Murakoze. Nimba utari wakora subscribe rero twagusaba kugira ngo ukore subscribe, ukore na share, kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bihoraho. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana n'abane namwe.